twongeye kubashimira abadukuteze amatwi, twongeye no kubasuhuza kuri uyu munsi. Turabasuhuza tubifuriza ibyiza, ibihe byiza aho muri hose, kandi twongeye kubasuhuza tubabwira ngo mugubwe neza aho muri hose. Uyu munsi rero ndashaka kuganira namwe ku kibazo cyo kuringaniza imbyaro. Kuringaniza imbyaro ni ibintu bimaze igihe kirekire, kuko mu 1800 hari umuhanga witwa Malthus, ni umuhanga witwa Thomas Malthus. Uyu yari n'umuwihaye Imana mu idini ry'Abangirikani. Wari warabonye ko ngo abaturage bazasaguka isi ko hagomba kubaho uburyo bwo kubaringaniza. Ibyo ngibyo byarakozwe, ibihugu nk'Ubushinwa birabyitabira ku buryo buhambaye, ibihugu nk'Ubuyapani nabyo birakurikira. Yewe nzi yuko naho muri hose mugenda mubona ko ibintu byo kugabanya imbyaro ari ikintu kigezweho, ari ikintu kitabirwa. Mu Rwanda rero, kuko mu Rwanda tuzi kwigana, tukigana kurusha abahimbye n'ibintu, natwe twarabyitabiriye, turabyigishwa ku buryo uyu munsi hari basigaye banabyigisha umwana akiva mu nda. Ndashimira Imana kuko rwacitse nambutse, kuko iyo mama na data bajya kwiga ibya Onapo mu gihe cyabo, sinari buvuke kuko navutse ndi umwana wa cyenda. Iyo ni nyuma yanjye hari abandi bahavutse, kandi nzi ko bafitiye isakamaro. Nkomeza kwibaza kandi namwe mukomeza kwibaza, sinzi niba mu gihe cya kera abagore bose barabyaraga abana barenze 20. Ibyo byose abagore babyaraga abana bajya kungana nabo babyara n'uyu munsi, kandi nta kintu bakoresheje, nta kindi cyakozwe. Sinzi niba abantu uyu munsi bose batabashije kugira amahirwe yo kubona urubyaro, cyangwa se batagira abana ari uko hari ibyo bakoresheje cyangwa se hari ibyo batakoze. Nasubiza rero mbabwira nti ibyo ari byo byose, kubyara ni impano y'Imana nk'izindi zose. Ntabwo ntekereza ko ibyo umuntu akora cyangwa atakoze ari byo bimuha umubare w'abana cyangwa se bimuha ubwinshi bw'abana. Yewe nshobora no kujya kure nkavuga nti ushobora kuba muri Onapo ugakora ibyo ugomba gukora byose, ariko bikarangira ubyaye cyangwa se ubyariye hejuru y'ibyo byose waba warashyizemo kugira ngo utabyara. Muri makeya, Imana izahora ari Imana, kandi ikora icyo ishaka n'igihe gishakiye. Ushobora gushaka kutabyara, ahubwo ukazabyara n'umunani icyarimwe cyangwa 10 icyarimwe. Reka rero ngaruke kuri Bibiliya, kuko nzi ko hari benshi noneho barwanya Onapo bagendeye kuri Bibiliya, nubwo ntekereza ko urwo rugamba bazarutsindwa. Ahubwo navuga nti ese Bibiliya bitubwiraho iki? Reka tuze dusome muri mu ntangiriro mu gitabo cya mbere, umutwe wa 28, n'igitabo cya mbere umurongo wa 28, ntabwo ari n'igitabo cya mbere intangiriro, igitabo cya mbere umutwe wa 28. Imana ibaha umugisha irababwira iti, nimubyare, mugwire, mwuzure isi yose, muyitegeke, mugenge amafi n'inyoni n'ibisiga n'ibikurura inda hasi. Aha ngaha ni mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa mbere umurongo wa 28. Muri icyo gitabo mu umutwe wa 9 umurongo wa 7, ubwo Imana irongera ibwira Nowa, mwebwe nimubyare, mugwire, mube benshi, mwuzurise. Nanone Yezu ubwo muri Yohana 15 umutwe wa 8 arongera abwira intumwa ati, gihesha data ikuzo ni uko mwera imbuto nyinshi, nibwo muzaba abigishwa banjye. Aya magambo akoreshwa kenshi cyane muri Bibiliya mu gihe cyo gutanga umugisha. Ni amagambo meza yo gutanga umugisha, yo gusabira umugisha, agenda akoreshwa n'abantu banyuranye muri Bibiliya. Icyo nshaka kubashishikariza uyu munsi ni ukwitegereza urukurikirane rwayo. Baratubwira ngo nimubyare, mugwire, mubone ubwuzure isi, muyitegeke. Aha ngaha ni mu ntangiriro. Mu ntangiriro akongera akatubwira ngo mubyare, mugwire, mube benshi, mwuzure isi. Aha ngaha ni ibyo babwirwaga Nowa.
Yesu akongera akavuga ati mwere imbuto nyinshi nibwo muzaba abigishwa banjye. Iyo urebye urukurikirane rw'amagambo muzana rusanga henshi ariko ndaza kubivugaho gato hasi, ni amagambo abiri cyangwa se interuro ebyiri zihora zikurikiranye, kuko ahambere haba havuga ku rukundo kwera imbuto, aha kabiri hakavuga ku kwigishwa cyangwa se ku kwemera muzaba abigishwa banjye. Naho ngo umuntu azabanza yera imbuto, namara kwera imbuto nibwo azaba umwigisha wa Yesu. Ubwo rero muzabona ahantu henshi henshi muri Bibiliya, nuko nguko nanditse, muzagenda mubibona kenshi abayisoma muranabizi, mubona ko buri gihe hagenda haba gukurikirana kw'amagambo. Ijambo rya mbere ribanza burya riba rijyana ku rukundo, irikurikira akari ryo ribona kuvuga ku kwemera. Reka wenda mbahe nk'urugero, muze kuzafata akanya mugende musoma, aho muzasoma hose mureba, muzawenda kamfate nka Zaburi ya kabiri. Zaburi ya kabiri kuri rimwe aratubwira ngo ni iki gituma amahanga asakabaka n'imiryango ikajujura bitagira ishingi. Ahangaha barimo kuvuga amahanga jujura ni iki? Ni urwango. Hejuru bakavuga ngo bitagira ishingi ni iki? Ahangaha bavuga ibinyoma. Naho kuno kuvuga ngo ni iki gituma urwango n'ikinyoma birimo byitera hejuru? Mbivuge gutyo, sinzi na binitera hejuru. No, ngenda mfate nk'umurongo wa munani. Munani baravuga ngo binsabe maze nguhe amahanga, aho umunani wawe n'impera z'isi zibe ubukonde bwawe. Nguhe amahanga abe umunani wawe. Icyo ni igice cya mbere, ni ukuvuga ngo ntuzane ibintu ni ukugwira mu rukundo. Noneho mu cya kabiri, ubone bibe ubukonde bwawe mu kugera mu mpera z'isi. Ahangaha niho wajyana gukwemera. Ubwo ngubwo bw'abasoma Bibiliya murahita mugenda murahita mubona yuko buri gihe uko usoma uzajya ubona ko hari amagambo abiri ajya gusa akurikiranye, ariko burya ntago abasa. Irya mbere rivuga urukundo, irya kabiri rikavuga ukwemera. Muze gufata umwanya mureba aho muzabona hose muri Bibiliya, muzagenda mubona ko buri gihe amagambo agenda akurikirana. Irya mbere rivuga urukundo, irya kabiri rikavuga ukwemera. Ubwo rero muri iki kiganiro ntabwo nshaka gutinda ku nyigisho z'ubuntu cyangwa se iz'abatekereza yuko ukwemera kuzadukiza. Ibyo ni uburenganzira bwabo cyangwa se ubw'ababyigisha. Ariko ababitekereza gutyo cyangwa abivuga gutyo bamenye yuko basoma Bibiliya bayicuritse. Kuko muri Bibiliya kuva ku ntangiriro kugera ku byahishuwe, amagambo arimo atondetse ku buryo ibikorwa cyangwa se kugwira cyangwa se kwera imbuto biza ku mwanya wa mbere. Ibyo ngikorwa bimaze kugwira cyangwa se bimaze kwera imbuto bituma duhabwa kuba bigishwa ba Yesu Kristo. Nuko rero uyu munsi namwe mbifurije ko duhaguruka tukarwanya onapo. Tugiye kurwanya onapo ibundikiye imitima yacu. Nange mbisubiremo, ni ukurwanya onapo ibundikiye imitima yacu. Aho Imana dusaba kugwira ni mu mitima, aho Imana dusaba kororoka ni mu mutwe wacu. Ntago ari hano ku isi, kuko hano ku isi ntago ari iwacu. Nyagasani Yesu, yobora umutima n'imitekerereze yacu, kuko kuri wowe no kuri bagenzi bacu tugomba kuba abana bera imbuto, tukaba n'abana bagwira. Bera imbuto ku mutima, bagwira mu mutwe. Mu yandi magambo, abana barwanya onapo mu mitima yabo, abana barwanya onapo mu mitwe yabo. Uhoraho, ineza yawe duhoreho, nk'uko amizero yacu arimo. Mbifurije icyumweru cyiza.